ano magambo nyine ari ku rukubiro iyo agaragaye uyatebezamo imbere gutya ku buryo ntawe umenya ngo ni reka nze mbereke n'inyuma uko bimeze. Turabasuje abakurikiranye Fofo TV show, nizere ko mumeze neza, nizere ko umwami Imana barinze. Uyu munsi imbere ya kamera muri kubona ko dufite umushyitsi, ntabwo mwari musanzwe mumuzi hano kuri iyi kamera yacu. Reka tumuhe ikaze atangira bibwira, ababwire n'icyo aje gukora ahangaha, abamara amatsiko. Tuguhaye ikaze. Muraho neza, nishimiye kubana namwe kuri Fofo TV show. Amazina yanjye ni Mami Ravine, niryo nkoresha kuri channel yanjye. Fofo ni inshuti yanjye. Hanyuma rero tudatinze nje kubigisha uko watega igitenge, kubereka modeli ebyiri nk'ababyeyi twakwifashisha mu gihe tugiye kwambara igikwembe. Nkunda kucyita igikwembe Fofo, nkunda igitenge cyane. Ariko reka mbaze igikwembe ni mu ruhe rurimi? Ni Urunyarwanda cyangwa? Umva nabyumvise mbyumva ariyo, ariko igikwembe umenya ari Igiswahili. Ni Igiswahili. Abadukurikiranye mwandike muri comment mutubwire igikwembe ni uruhe rurimi. Ntabwo ari ubwa mbere mbyumvise. Sibyo? Byashoboka. Ariko nkunda kubwira inshuti zanjye ko igitenge ari umwenda utazigera utapoze. Umwenda w'igiciro, ni nka veste ku bagabo. Buriya costume ku bagabo ni umwenda w'icyubahiro. Ubona ko twavutse bayambara kugeza isaha. Umwenda twavutse twambara utajya utapoze. Kuba mama si igitenge. Navutse mama yambara igitenge, n'ubu aracyacyambara, nanjye narakuze ndacyambara. Namwe mudukurikiranye mwambara ibitenge. Mami Ravine, tuguhaye ikaze kuri Fofo TV show. Nta kibazo, watangira utwereka modeli waduteguriye kuri uyu munsi. Murakoze cyane. Rero hano dufite umuce w'igitenge, kugira ngo nk'uko bisanzwe tugura imico 3 y'igitenge, ugakuramo uw'iribaya, uwukenyera n'uwo mu mutwe. Rero biba bingana uwukenyera n'uwo mu mutwe bitewe n'uko ungana. Gusa ngewe kubera ubunini naha icyo mu mutwe cyo gukenyera hari ukuntu barenzaho nyine. Barenzaho, ubwo bivuze ko icyo mu mutwe gisigara ari gitoya. Bitanga, ariko iki cyo birangana. Icyo birangana ni igisanzwe. Rero dore uko kingana ni uku. Kugira ngo njye gutega ndafata hano mu burebure bwacyo, mpite mpina gutya, ndahina bisanzwe, making sure ko biri kureshya. Guys, mutera agatebe, nanjye nateye agatebe ndi kwiga, muze twige. Komeza, nta kibazo, nta gaciro. Nizere ko microphone iriho neza. Iriho, nta kibazo. Nimara kuzinga rero ndongera nzinge indi nshuro n'imbere, ariko kugira ngo nze kubona uko nzirika. Hari ukuntu kigira kinini bikakugora. Nimara kukazingiramo imbere ndaza bisanzwe gutya, ariko ntago biri bureshye. Hano ndahagira hatoya, aha habe hanini, muri kubibona. Ndaza ndasobekeranya gutya, ntago mpambira inyuma. Ndasobekeranya, nindangiza nzane imbere gutya. Noneho aka gato ndagashyira imbere gutya, ndagacisha imbere, gasubira inyuma gutya.
ni ukuzirika mbese. Urazirika ariko urumva nakabanjije nakarengeje kuri cya kindi kinini kugira ngo kaze inyuma kataza kutuderanje. Ndabereka impamvu. Murabona ko aka niko kanini. Noneho ndaza nsapfure gutya ndeba aho bitandukaniye, nsapfure mara kugasapfura ndagira gutya. Murabibona? Urabona ko aha niho bitandukaniye aha n'aha. Noneho mu kugira ngo mbone modeli yanjye ndafata aka ngaka nkazengurutse gutya, nkazane nze nkashyire aha, nkagobekeremo imbere. Mara kukagobekeramo imbere n'aka ndakazana, ubwo urumva aka nakajyanye inyuma, aka ndakazana imbere, kako ndakazana imbere. Nako ugatebezamo imbere ku bantu batajya badafite imbaraga zo gutebeza cyane. Hari utwitwa udupengire bakoresha mu madekorasiyo y'ubukwe. Nitwo umuntu ashobora kwifashisha, ariko ubonye ko no kugobeka bikunze, nibyo Mami Ravine ari gukoresha imbere rero. Yego, noneho aha bihurira ukagira utya, ugasa nk'utandukanye. Wow. Noneho iyo ufite agatako kawe, haryo tuba twita ewe mana yanjye, ubwo se sudukwase tumwe bafungisha ku mikenyero, ku myenda, ku buruze, utuntu nk'utwo. Iyo ugafite rero aka kantu uba wagashyiramo. Mbibutsa ko nta mubyeyi ukwiriye kubura aka kantu rwose. Aka gakwase nta mubyeyi ukwiriye kukabura, kuko ukambaza umukenyero ugashyira kuri shabarara, gakora umutido no ku gitambaro. Murabibona no ku gitenge gahita kazamurira agaciro igitenge. Noneho ukagenda ushyiramo udufuranse. Wow. Gutya. Urumva? Yego. Wabona bigeze mu maso ugahiniramo imbere gutya. Wow. Reka nze mbereke n'inyuma uko bimeze. Wow. Rwose inyuma naho bimeze neza, biraryoshye pe. Iyi ntego nimbura umubyeyi, reba ino ntego pe n'iyicyubahiro. Murabibona ko iyi ni modeli yo ku ruhande. Wabihenge kurya rwose ukaryoha cyane. Urabona ko ukubiseho agasakoshi kawe n'urukweto, yaba barirene cyangwa ferme, waba uri umubyeyi wambaye neza. Iyi ni modeli rero ya mbere ushobora gutegamo igitenge cyawe. Hari modeli nyinshi umuntu ategamo igitenge, ubikora uko ubyumva, ariko iyi nayo ndagira ngo mbabwire ngo aba ari modeli. Iyo ntego turayibonye, ni ukuri imeze neza, no kuyireba urabona ko ari intego nziza y'ikirori. Naho reka wongere utwereke indi ntego turebe. Reka mbereke indi rero. Kuraho agatako kawe. Bivutse ko kuba mwiza bivuna nyine gusa neza biravuna pe. Biravuna, ariko iyo umaze kubimenyera wumva byoroshye. Rero reka mbereke, waciye muri za nzira twanyuzemo ushobora guhita uhindura utya. Ukagasapfurira hano imbere gutya. Kagakurayo kose.
ukagenda uhina gutya gake, ukaza ukazirikira hano inyuma. Koresha uburyo ki biri bufate bitakwega cyane ariko. Noneho dore iyi modeli niyo mba nshaka. Noneho ukaza ugahina utya. Ugahina utya. Kamera bitya. Bigasa nk'ibihagaze. Bihagaze. Wow. Urabona ko niba uramutse ubikoze nabyo ari byiza. Mbese ni modeli imwe ivuyemo ebyiri. Bimeze neza. Wabishaka ntabwo ka gatako kawe ukakazana ukagashyira hano imbere. Wow. Urabona ko ari modeli nziza cyane, zimwe tujya twifuza, tubona abantu bateze, kandi tubonye hari ikintu kirenze. Ariko ibi bintu bikunze no gukoreshwa n'abanyegana. Yego, abanyegana. Gukoreshwa n'abanyegana cyangwa abanigeria. Ariko njye ndagira ngo mbabwire ngo modeli imeze gutya nyine nini igaragara niyo iberana n'igitenge. Kuri umuntu agihina ukuntu uba ubona rwose wagipfobesha. Murabona ko rero naha waba uberewe cyane. Ushatse wabikora nk'uruziga gutya, kakamera gutya nk'akazeru. Murabona ko ibi bintu ni sawa. Bimeze neza cyane rwose. Ubu uyu muntu koko murabona ataryoshye ikirori yateza cyane. Ugiye mu kirori umeze uko ntibajya bavuga bati wino tukwifotoreza. Mwabibonye bavuga bati uyu musirimu koko uzategwe gutya urebe. Naberetse ko upfundika ubundi ukagasapfura gutya ku buryo hano wazirikiye biza imbere gutya. Agapfundo niko utandukanya kakarimo kano kantu kajya kumera nk'aka design. Kandi nitwo twese tuba twifuza pe. Yego. Murabibona rero ko wavuga ko rwose bisa nabi yababeshye kuko birasa Imana rwose murabibona ko rero nta cyiza ntazabazanira. Dore mbazaniye umubyeyi mwiza uzi gutega kuri Fofo TV. Byose birahari pe. Nimba ubonye ari byiza kora subscribe, kore share, like na comment. Ikindi n'abapapa nimubibona njya mbisharinga abapapa bakambwira bati se kuri mutwereka by'abamama twebwe uya n'umugabo ashobora gutegesha umugore we. Yego, ushobora kubura umugabo ukaba wabonye akamodeli keza mugiye gusohoka. N'umusore wenda gushaka ukabimfata ukamugatisha rero. Ariko kuri Fofo TV nahabonye intego nziza, akira reba tega ino ntego dusohokanye ku buryo ataguteza abantu. Akitegura fiance we akazavuga ati nzamushyira mu mago naramenye gutega neza. Cyangwa se nimba ufite umugeni muziranye, fata ino video yimusharinge yige gutega kuko abagenzi cyane. Cyangwa se niba utarakora subscribe uyikore kugira ngo notification za Fofo TV show zijye zikugeraho nyine ntugire icyo ucikanwa nacyo. Yego. Ubwo rero murabona ko iyi modeli murashaka se ko mbongeze mbongeze iyindi se uruhare n'urwawe icyo ushaka. Nuko natwe turahari kugira tugutega amaso rwose tubashe kumenya gutega neza nkawe. Mva turakwishimiye hano kuri Fofo TV show. Cyazinze rero kwa kundi mo kabiri
gihagaze sibyo gutya noneho ndaza ntizane gutya hagati na hagati sibyo noneho ndaza gutya mine ngobekeremo imbere gutya nk'ibisanzwe mara kugobeka ndagira gutya hari abantu bajyaga babiteguka mu cyaro bakagenda gutyo seriye nanjye najyaga bameze uko ukabona ngo waraye ashingiwe nyine nko mu cyaro abiharaye akavuga ati ngomba kugenda meze gutya kugira ngo mbahe nanjye mbemeze ko rwose ubu nabaye umumama rero njyewe n'ubusanzwe nkunda gusapfura wasapfura hano urumva nababwiye ko nkunda ibintu njyewe binini byiza ariko binini binagaragara neza pe binini kabisa kuko igitenge ntabwo ari igitambaro kino ndasapfura hano nzirikire hano inyuma nimara kuzirika irajya kumera nka ya yindi ariko urabona ko iratandukanye n'aha ndasapfura njya nshyiramo udufononse gutya njyana inyuma hano gutya guys nkuvuga ko gutega biba bitoroshye abantu mutega murabizi rwose niyo mpamvu tuba twaje hano kugira ngo tubyige turusheho gusa neza nk'ababyeyi murabibona ko noneho ano magambo nyine ari ku rukubiro iyo agaragaye uyatebezamo imbere gutya ku buryo ntawe umenya ngo ni ibiki atagaragara uko hari n'intego watega umuntu akagira ngo ukuramo n'amatwi iyo bishatse hari intego utega umuntu akaba yagira ngo ni n'ingofero wambaye cyane rwose sibyo iyi rero ni intego mbongeje ya nyuma kugira ngo bikomere wenda nyine ugende urabona ko iyi iranakomeye urabona ntabwo byapfa guhambuka ntabwo rwose byapfa guhambuka n'inyuma bimeze gutya bimeze neza pe urabona ko ibintu bimeze neza cyane mwabibonye twabibonye mwabibona ko iyo bishatse uzamura utya ugasa nk'usongosora gutya wabishaka hano bikamera gutya kagira utya rwose ni byiza mureke dushimire mami Ravine thank you wakoze kuza hano kuri channel yacu ukaza kutwigisha uburyo twatega igitambaro tugasirimuka tugasa neza hano kuri Fofo TV twigisha abantu gusirimuka cyane reka mubwire ku bwiza tuba duhari ibintu byatuma dusa neza mu maso ku musatsi tuba duhari ikintu cyatuma ugira naturelle nziza twigisha gusokoza abantu ahangaha mbese ni ku bwiza nimba ukeneye ubwiza gana Fofo TV show ndahari ku bwanyu turagushimiye
kuba wemeye kuza kubana natwe muri kino kiganiro. Imana yo mwishuri iguhe umugisha. Wasezera abatumirwa ariko n'ubutaha ukazagaruka. Ni karibu, amarembo arafunguye kuri Fofo TV show. Umva ndi kwireba nanjye. Hanyuma rero ntabwo twasoza tutabashimiye kuba mwabanye natwe kuva ikiganiro gitangiye kugeza izi saha. Ibyiza rero kuri TV ya Fofo TV show ni nakagaruka. Nababwira ngo ndabakunda cyane, narabakunze, muri kumureba pe, turabashimiye. Abantu mutera komenti, abantu mwakoze subscribe, abantu mbese mu sharing abandi. Imana ijye ibaha umugisha, namwe ibyanyu Imana ijye ibibamo. Navuga ngo ndabakunda cyane. Mwari kumwe na Mami Ravine, mbibutsa ko nanjye mfite channel yitwa Mami Ravine. Mwageraho mukayisura tukagomeza tugashyigikirana. Nanjye Fofo nzamutumira, mbese tugomba gushyigikirana tukaba mu rukundo. Yego nibyo byiza rwose. Iyo umuntu ashyigikiye undi hari icyo Imana ikora. Imana ikunda abantu bakundana, nibiba bigaragaje urukundo ko nta shyari umuntu afitiye uwundi. Nishimiye ibyiza byagera kuri Mami Ravine, nawe akishimira ibyiza byangeraho. Ndagushimiye Mama Ravine, thank you. Kadusezera abakunzi bacu tubabwiye ngo mugire umunsi mwiza. Bye bye. Bye.